Nitwa Habimana Mutoni Pascaline, mfite imyaka 18, nkaba ndi umwe mu bahatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2016 ahamagariye Intara y'Amajyaruguru. Pascaline ni umukobwa ukunda ahantu hacecetse, ukunda ibintu byitonze bidasakuza. Akaba ari umukobwa ukunda gukora akazi akarako kose, nkaba nkakunze uko kaba ariko kose epfa kuba ari akazi. Pascaline akaba ari umukobwa wumva aharanira guteza imbere igihugu cye ndetse n'umuryango we. Impamvu yatumye nza kuhatana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2016 ni uko hari ibyo naje kubera igisubizo, hari ibyo nshaka gukemura, hari n'ibyo byinshi nshaka kugeza ku gihugu cyanjye. Ndamutse ngize amahirwe yo kuba Nyampinga w'u Rwanda 2016, nagabanya ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge mu rubyiruko rw'u Rwanda. Ikindi numva nakora ndamutse mbaye Nyampinga w'u Rwanda 2016, ni uguharanira yuko aba bana basaba ku mihanda batumwe n'ababyeyi babo byagabanyuka. Ibyo rero nindamuka mbikoze, ntekereza ko igihugu cyanjye kizatera imbere, kuko inkingi z'igihugu nzaho nzubatse arizo rubyiruko. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nshuti z'u Rwanda ziri mu Rwanda, nabasabaga kunshyigikira mukoresheje ubutumwa bugufi, ukandika ijambo Miss ugasiga akanya, ukandika 5 kugeza kuri 17, ukamfashije kuzagera ku byo nifuza mpanya ndamutse mbaye Nyampinga. Tambuka gikobwa haranirye